None se mwa, imyumbati kumva bibane? Gahunda iryoshye, ahubwo habuze umugore. Umugore? Icyo sinabwira umugore ya. Nawe ndamugira cyane, ntabyo wari uzi. Ariko imyumbati ni meza. Ni meza cyane. Yongera umugabo. Yego. Ese ndi Usa nawe yakongera umugabo ra. Umugabo bwa hehe? Iyo ukuntu kareshya aya mana. Wagira ngo ni ipfundo. Tuba tuzibuye. Oya. Haguruka bakure. Ntabwo nkunda. Ni ipfundo. Ukuntu kareshya pe. Wowe se wabyo bisusu wajyanye inzibe. Ese mani. Hata wagira ngo niruze. Emeka twaja. Abasusu wajyanye imyenda. Hajya ni kagoma. Akagoma amaguru we. Rero afite ikibazo cyo kurwara. Ntabwo ari Amara wasaza ntabwo amaso wagira ngo nayo ibyo kuba ko bagiye. Reba nkawe, umuntu azana ukunguka atekereza tête vide mu mutwe, ni nta kintu. Yewe, ntabwo wuzuye muri ubwo babitwaho. Umwaka wumva abandi Igice kimeze nka watermelon, ubu wikomye mw'iki. Banaka wagira ngo Bakubitaza imyenda gupfa kuyinyuza. Rebe afite ukuboko wagira ngo ni ukuti. Haguruka. Ntazura amaguru utajya he. Iyi myenda ntabwo. Mba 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 mba. Wicaye bagenda tutari kuganira ubu ukuntu. Ende urakaganira amabuye n'ibiseke n'ibiseke. Ubu kuko wa mukobwa bazakwitanga. Umwana ako kantu kirimo ntabwo ari sawa. Ni wane. Oya, ibyo by'abakobwa ntabwo ari byo twari tuzi. Rero se wa wundi ku ishuri ubu uri kumubwira ngo Akanya ko ni kabaya. Ndashaje, uzakambaze wewe, uzakambaze. Uzi uburyo uteye, uzi uburyo uteye, uwo mbona uri kuhatwika. Kararaje itanga ibintu byakugira abakobwa gucuruza. Ibirasenya cyane nakanirire umwumbati, naho ubundi mwebwe. Nabicyamare mu bakobwa. Reba n'ubuzima umuntu muzima Muza. igiti cy'umuntu. Uriya mukobwa wari ugiye kureba bamuzi, mwari ugiye kumubwira iki?